Bonjour ou bonsoir, selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays. Muraho neza, nizere ko mukomeye kandi mumeze neza aho muherereye hose, haba abari mu Rwanda, abari muri Afurika, abari muri Aziya, abari muri Europe, Amerika, Australia, Canada, mu bihugu by'Abarabu, mu bice byegeranye n'ubutayu, mu bice byegeranye n'amashyamba, hirya kure mu birwa. Nizere ko mwese mumeze neza. Ubwo abo ni abazima, hanyuma tuzirikanye n'abatakiri muri buno buzima, baciye kuri iyi si mu bihe bitandukanye, cyane cyane abayibayeho bifuza amahoro nubwo bahavuye ntayaraboneka, ariko turi hano ngo dutere ikirenge mu cyabo, turebe ko amahoro yaboneka ku isi. Uyu munsi ntabwo dufite ikiganiro, uyu munsi tugiye kuganira, ntabwo ndi bubahe cya gice cyari gisigaye nk'uko nabibabwiye. Ndacyarimo gukora tize z'ubwenge, tize z'ubwonko nyine. Ubwonko zari uzi ko nabwo bukora tize? Ushobora kuba utarubizi. Ubwonko burya bukora tize z'umubiri. Ejo bundi ubwo nari nanarwaye narembye, ariko hari igihe nyine witegereza ukabona ko uko kuremba ari ukuremba kudasanzwe, kuko hari umuvandimwe nshimira cyane ndahita muvuga hanura byiza, reka mwihorere kuko ntabwo yabimpereye uburenganzira. Yamfashije gukoresha ibizamini byose, hahandi bakubwira ngo general medical check-up, basanga nta ndwara n'imwe mfite, kandi nkaremba, kandi ngafata Artemisia nkanywa, mvuga nti wenda buriya wenda umubu warandiye n'iki, ngafata Artemisia nkanywa, byarangiza byageza mu gicuku n'ubundi nkarotaguzwa. Narose inzozi ku buryo hari umuntu nazirotore yarambwira ngo wararangiye, ariko zifite icyo zivuze inzozi narose nyine muri iyi misiyo ndiho. Ariko nanone ku rundi ruhande urumva nyine hari imbaraga ziba zirimo kurwana n'izindi, hari imbaraga zirimo kurwana n'izindi, ariko amahirwe tugira namwe gusa ni uko imbaraga zidushyigikiye arizo zikomeye, kandi akaba arizo nyinshi. Andi mahirwe manini tugira ni uko kuzibona kugira ngo zigushyigikire, ntabwo bisaba ibintu byinshi. Imana ni nziza koko. Kuzibona kugira ngo zigushyigikire ntabwo bisaba kurara amajoro, ntabwo bigusaba kurara ugenda, ntabwo bigusaba kuva hano ngo ujye mu butayu bwa Karahari, nk'uko abakorana n'imbaraga z'umwijima bibasaba kujya mu butayu bwa Karahari cyangwa mu butayu bwa Sahara. Ngira ngo kugira ngo imbaraga z'ijuru zigushyigikire ntabwo bisaba yuko uba waragize za initiation zihambaye n'abantu bahambaye bakakuyinika mu ngunguru z'amaraso bakagira gute. No, isufi gusa yo kuba ubyemera. Ikindi, ku ruhande rwawe ukaba uzi neza yuko ntacyo umutima wawe ugushinja mu bijyanye no kuba wenda guhemukira abantu, kugira abo wambura, kugira ibyo uriganya, ubwiyandarike n'ibindi bitandukanye. Iyo nta na kimwe wishinja muri ibyo ngibyo, nta na kimwe donc imbaraga zacyo zishobora kukwiharira ngo zi donc hari ukuntu. Iyo nta na kimwe muri ibyo ngibyo bibimvuze n'ibindi byinshi, ishyari, kugomanwa, kureba abantu kumvura banze, kugira inzangano zaba izishingiye ku mimoko, zishingiye ku myemerere, zishingiye ku madini, zishingiye ku bihagararo, izishingiye kuri point de vue politique n'ibindi, iyo nta na kimwe bishinja muri ibyo ngibyo ngo izo mbaraga mbi zibe zigufiteho uburenganzira zigufate zikugumane. Byanze bikunze imbaraga z'ijuru ziragushyigikira, kandi kugushyigikira kwazo urabibona neza. Dutangira ugatekereza ndakora iki,
kwa muganga bapimye barebye barebye ikintu ndwaye ntabwo cyabonetse ariko mu bisanzwe groupe sanguin yanjye ni iyihe mu bisanzwe signe astrologique yanjye ni iyihe ubu gahita ureba n'ibyatsi bihwanya ugahita ureba n'ibiryo bigendana ugahita ureba n'ibindi ariko nyine ntabwo biba byoroshye no kwisuzuma rero sasa ese ni hehe naba narasitaye mu minsi ishize ese naba naracitswe nkagira ibintu by'amakosa nkora muri ino minsi ishize ese hari umuntu nabeshye ese hari umuntu nabeshye mujye mwiga kwisuzuma winjiremo imbere muri wowe urebe se naba naracitswe nk'ikinisha ese ibyo mbivuze atari ukubera ko nabikoze ahubwo mubyumve neza buriya ushobora gucikwa ukikinisha wakwikinisha indwara igahita igufatira aho ngaho impamvu ni iyihe impamvu ni uko buriya immunité naturelle yacu igendana n'uko nyine tubasha kurya amafunguro atuma umubiri ugira imbaraga tukanywa amazi meza tukayanywera ku gihe tugakora meditation tugasenga tugakora yoga yoga ni kuriya dukora hatha yoga cyangwa se na raja yoga biterwa n'iyo ukunda gukora cyane ariko raja yoga ubundi bihagije hatha yoga ni kumwe hatha yoga hiyongeramo biriya byo kwigorora bimeze nka stretching n'ibindi bijyanye n'ama position yogique cyangwa se yoga chart ibintu nk'ibyo ngibyo ukagenda ukavuga uti ni iki nateshutseho muri ino minsi itambutse gitumye ngo hasi gutya gitumye ndyama nkarotaguzwa gitumye ese nariye amavuta menshi ese nanyweye amasukari menshi ese ntabwo naryamiye ku gihe mu minsi ishize donc nuko nguko ubundi umuntu yakagombye kuba yivura kuruta kwirukankira kwa muganga wa kizungu kuko kwa muganga wirukirayo c'est bien bakagupima ariko niba bamaze kugupima bakakubonamo indwara runaka shaka uburyo uyivuza ariko mu buryo buri naturel bashobora kukwandikira antibiotique runaka hanyuma ukayitegereza ariko ugashakisha mu byatsi ubana nabyo munsi ku wundi ni ikihe nakoresha gishobora gusimbura uyu muti uri urimo ama produit chimique n'ubwo buryo ariko simbabwiye ngo mujye mwihutira kunywa ibyatsi gusa uko mubonye kuko ushobora kunywa ibyatsi byinshi nabyo bikakwangiza impyiko bikakwangiza umwijima ushobora kunywa ibyatsi byinshi nabyo bikaba byaguteza nyine hari nk'ibiteza kugusinda hari ibyatsi bisindisha bimeze donc bifite gute propriété zijya kumera nk'iz'urumogi ku buryo utangira no kuba wa ubwenge bwazinduka byagutera isereri hari amagara mu butagomba kurenza ni urugero niba muri kino cyayi harimo ama fleur de rose njyango mwabibonye ko zirimo rose hari izigomba kujyamo mu magarama runaka y'icyayi utagomba kurenza niba uhisemo gufata ginseng ukayivanga na artemisia ugashyiramo clou de girofle ukongeramo icyayi gisanzwe ese urabivanga gute ubwo buhanga nibwo nizemo muri yoga and alternate therapies n'ibindi byinshi cyane byerekeye na magnetisme gukoresha imyitozo ngororamubiri mu kuvura indwara zitandukanye n'izi bintu byinshi ariko nanabyize igihe gito ku buryo ubundi barakuvuga ngo yoga ni ubuzima ni ukuvuga ngo n'ubundi still ni bya bindi nize iminsi runaka kugira ngo gusa mbone aho mfumurira aho ninjirira aho ngirira gute ariko bikaba bisaba gukomeza gukirutiva sasa gukomeza gukora gukomeza kuganira n'abantu batandukanye gukomeza gusoma ibitabo gukomeza gushakisha gukomeza kwigira ku bandi gukomeza gukoresha experience zitandukanye gukomeza umeze nk'uri mu bushakashatsi mu by'ukuri ko yako buno buvuzi tunakora
tunabyemeranyeho kandi natwe niko tubyemera babyita babwita medicine non conventionnelle n'ubuvuzi nyine utemewe nkuko bavuga ariko iyo ugiye kureba ukavuga uti none se medicine conventionnelle yo ntabibazi kugira birahari nyine ariko ni nayo mpamvu bakubwira bati pharmacie ntizemerewe kwamamaza akakubwira bati ibintu bijyanye n'imiti ntabwo byemerewe kubyamamaza kubera iki kuko mu by'ukuri ntabwo ari ibintu abantu bakagombye gupfa gufata uko babonye kose n'igihe ugiye kwa muganga bakagusangamo indwara bakakwandikira umuti uba ugomba gukoresha wa muti koko ukawuhabwa na pharmacie uzi neza kandi nawe akawuguha kubera ko hari muganga wagupimye wakwandikiye wawukwandikiye wagupimye neza wamenye ko ari wo muti ukeneye nahise ntakara mu by'imiti da nahise ntakara mu by'imiti ariko muhumure ntabwo natandukiriye ahubwo nuko mu bintu tugiye kuganira uno munsi harazamo nyine iki kintu kijyanye no kuvura mu buryo bw'umwimerere binafatanya no kuvura roho z'abantu kuko buriya ntabwo ushobora kuvura umubiri gusa roho irwaye ngo bikunde kimwe nuko niyo wabasha kuvura roho intekerezo z'umuntu niba zirwaye ntabwo byakunda afite ibintu yigishijwe afite ibyo yahawe afite uburyo yamaze kwisettinga mu kabox runaka afite uburyo yumva ibintu bijyanye n'imyemerere abitwara igihe rero acyumva ko wenda kurwara kwe ari itegeko cyangwa akaba yumva we atakira bitewe n'uko bamaze kumubwira yuko ibimuriho nk'uburwayi ari ingaruka z'imyuka mibi n'urugero donc kumuha imiti y'ibyatsi ntago byakoroha nigeze gukomeza kukwikinisha reka wenda mpite mbabwira n'aka kantu umuntu yarampamagaye arambwira ngo se ngo na wafasha umuntu wabasha gufasha umuntu wabaswe no kwikinisha urumva ntabwo ari imiti y'ibyatsi ufata ngo umuhereze ntabwo ari icyayi ufata ngo umuhe yego nyine muri tekinike nkoresha harimo icyo bita 5-in-1 tea ni icyayi kiba kirimo itanu nguha nkurikije ikibazo ufite ariko ntabwo ngiterura gusa ngo mpite nguha ngomba kubanza nkinjira muri mu buzima bwawe muri kahise nkareba byagenze gute nibiki bituma wikinisha nibiki bituma ubayeho ubwo buzima hari n'abikinisha asize umugore mu buriri hari abikinisha akigera muri dusha ako kanya agahita abirangiza yaba ari kumwe n'umugore yaba atari kumwe n'umugore hari abagore bikinisha yari arimo kubonana n'umugabo we babirangiza n'ubundi akajya muri dushe gukomerezayo game urumva ni ikibazo hagomba kuba uba ugomba kumenya impamvu iri behind inyuma quelle la raison derrière iki ni iyihe mpamvu iri inyuma y'icyo gikorwa akora impamvu nyine nakomoje kuri ibi ngibi nuko mukanya nuko nshaka ko tuganira ku bintu bijyanye n'ukuntu abantu bagira n'ukuntu abantu nyine babafata zino nyigisho twigisha inyigisho twigisha bafata ino myizerere tubamo ukuntu abantu bayifata ukuntu abantu bayicira urubanza ukuntu abantu bayangisha abandi babumvisha yuko ibyo bintu atari byo ariko ku ruhande rumwe ukabona barashaka gutushaho gatoya ngo bagere kuri icyo kintu ariko bakagera ahantu urukuta rw'idini rw'imyemerere ishingiye ku idini rukabatangira ndafata urugero rumwe rw'abantu wenda tuvuge bitwa abagorozi ni igice kimwe cy'abadivantisite b'umunsi wa karindwi ariko binjiye muri ibi bintu bijyanye no kuba wakoresha ibyatsi bavuga ko ibijyanye n'ubugorozi babikoze kubera ko babonye ko muri ino minsi bita iyi mperuka hariho ibintu byinshi by'ibikorano hariho na gahunda yo kurimbura abantu mu buryo bwagutse hakoreshejwe ibintu bitandukanye nahoze ndimo kureba akabini kamfite hano k'icyuma
abantu abantu bakenyereye kurimbura abandi koko mfite ariko ntago ariko konyine hari n'isafuriya hari n'agasorori donc bagafata ikintu bakagisiga acier inoxydable inyuma na hari n'agateremusi najugunye k'icyuma bagafata ikintu bagashyiraho acier inoxydable inyuma barangiza imbere bagakora ku buryo nusukamo amazi kabiri umugese uzahita utongora nawe ugajya ugomeza ukanywa utazi ibyo ari byo kumva urimo uranywa kanseri abo bantu b'abagorozi rero nyine bafite uburyo bagenda bagufasha kugenda babona ibintu bijyanye n'ibyatsi ibintu bijyanye n'ukuntu umuntu yakwirinda bamwe muri bo rwose banateye bo mu bihugu byateye imbere baradevelopinze ibintu bikomeye cyane bijyanye n'amasafuriya akoze mu bintu bitangiza ubuzima bw'abantu bakora ibikombe n'amasafuriya bitangiza ubuzima bw'abantu bagiye bakora ibintu bikomeye cyane kandi ninkubwira ngo abangaba impamvu nahisemo kuba aribo mvugaho nuko nganira nabo kenshi murabyibuka ko ndangije kwiga muri kiriya gice cya yoga and alternate therapies byabaye ngombwa ko mbiyegereza kugira ngo menye neza isoko ryo mu Rwanda umuntu aryinjirira gute arikoraho gute n'ibiki arimo umwe muri bo wangiraga inama nyine buri munsi kugira ngo menye aho ntangirira rero ikintu cyabo kintungura cyangwa se gitumye nanabakomozaho nuko iyo ugeze ku bijyanye n'imikorere y'ibyatsi mu buryo bw'umwuka barataraka bagahita kubwira ukuntu ibyo bintu ari ukwihuza n'imyuka mibi umwe muri bo na nyine narindi kubabwira ukuntu mu mino minsi ishize narwaye kwa muganga bagasanga nta ndwara nimwe mfite ariko nyine nkakoresha ibijyanye na signe astrologique yanjye na groupe sangue yanjye noneho nkikorera potion cyangwa se nkikorera solution z'imiti nagiye mfata mu minsi nk'ibiri abo tubana ku rubuga byo mwanabibonye mu gitondo buriya nabwo narindi muri yindi terapi iriya ni terapi narindimo kuko nagombaga gukompleta ibyo narindimo nkoresheje music rero kubera guhora ndi mu bintu byinshi bitandukanye kurebera abana kugira gute kujya hano kureba ibiganiro kwitaba abantu bashaka kuri telefone n'ibiki ugasanga umunsi urashize undi uraje icyumweru kiraje ntarumva umuziki kandi kimwe mu bintu bimvura bimfasha na cyane ni umuziki kuko buriya nawe uzabyigenzureho uzasanga ubuzima wabayemo mu myaka yawe wenda tuvuge icumi ya mbere cyangwa tuvuge cumi n'itanu ya mbere ubuzima wabayeho mu myaka cumi n'itanu ya mbere uzasanga hafi 40% cyangwa 50% y'ubuzima ufite uyu munsi bushingiye kuri icyo gihe nkanjye ahantu nakuriye baracurangaga noneho nize no muri cya gihe ku ishuri twahingaga ibyo bintu uko ari bibiri njya mbibona mu buzima bwanjye nkabona ukuntu bisa nk'aho ari byo bingize kumva umuziki no guhinga now abo bantu iyo basobanuriye yuko icyatsi runaka gishobora kugufasha kuva muri mudu mbi ukinjira muri mudu nziza ntago babyumva n'ubu ngubu hari uwo twari turi kuganira ejo natangiye kwijajara nyine ndamubwira turaganira bon ni nawe watumye nza kwibuka ko mu byo ndimo gukora byose hasigaye umuziki noneho nza kumubwira nti none se ntabwo uzi neza ukuntu iyo wumvise indirimbo za ambassadors mu rugero kubera ko uzikunda kubera ko wazikuriye hafi kubera ko zihuje n'imyemerere yawe ntabwo uzi ukuntu ujya wumva uruhutse mu mutwe arambwira ati shati kabisa ati niyo naba narakaye hari n'ikibazo mfite cyangwa se nakennye nabuze amafaranga ati nkashyiramo indirimbo ya ambassadors iya mbere ijya kurangira n'ubundi namaze kuba uwo ndiwe wese namaze kumva nagarutse mu buzima mbese ntabwo wumva ko nyine mu bintu byinshi bikuvura n'umuziki nawo urimo
ariko mugwiza ngo ibintu ngo buvuga ngo hari ya kurubuga ngo akenshi ngo ni yavuze ngo ni humanisme nabyanditse nabyanditse kandi nje tujye kuzatuganira kuri telefone mbafata amajwi nje mbaye mbibateguje yabaye ngombwa ko mbyandika nyuma kuko navuze nibi bintu ndaza kubivugaho yavuze ngo ni ko ahangaha twaganiriye turagenda tugera hahandi kumbaza ibyo nizera ndambwa ntumva rero muvandimwe ndabizi uri umudivi ndabizi adventiste na témoin de Jehova n'abantu babiri wenda mu myizerere yabo nkunda kumva nkumva bavuga ku bintu bijyanye no gutera amacumu cyane abakatolika ngo basengere igirwamana hanyuma uwo ngowe yanagiye kure yinjizamo n'ababuddhiste n'abahindu n'abaki ngo bagire ibigirwamana byinshi je m'en fiche kuko njyewe nkurikira ziriya technique zaba ariko ntago nkurikira ibyo bizera ntago njya mbikurikira hari nkaho njya by the way abantu mushaka kwiga yoga abantu mushaka kwiga meditation ntabwo bakiri kwanda amage nkuko twajyaga tuhabarangira ubu ngubu bimukiye irusororo n'umugisha ukomeye rero kuri mwebwe mutuye irusororo kubera ko ibingibi mbivuze ntabanje ku kurokariza neza aho baherereye kuko narahagiye ariko ntabwo nakubeshya ngo ni mu kahe kagari numva twaragiye tujye turagaruka tujya kuhataha bwa mbere kuhajya bwa mbere nyine aho batangiye kubaka ubwo vuba nzabarangira neza kugira ngo abantu bari muri ibyo bice bya Rusororo mwakire uwo mugisha ubegereye wo kubona nyine aho mwakorera yoga na meditation mubagane nyine aravuga rero uwo muntu akavuga ngo ibyo bintu ngo ni new age arabanza akavuga ngo ni new age akongera akavuga ngo ni interfaith dialogue cyangwa se intercroyance cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo akaba ngo ni humanisme ngo interbelief dialogue ngo ni interpath arabisobanura akanye ndavuga ngo ni theocentrisme hano hantu rero kuki uganiriye n'aba bantu wumva bafite impungenge z'uko ngo abantu bafite imyizerere itandukanye bagiye kwihuza kuba abantu bafite imyizerere itandukanye bashaka kwihuza mu 1600 cyangwa se 1500 gutyo umuntu witwa Martin Luther numva ari mu 1500 na sinjya mfata imyaka mu mutwe byabaye ngombwa ko akora icyo bita protestantisme avanaho kuba abantu bose bagomba kuba munsi y'ubutegetsi bwa Roma avanaho n'imihango imwe n'imwe nyine bari baragiye bakura mu bapagani bakayirunda muri kiliziya we ashinga nyine ubuporoso reka mbivuge gutya ashinga ubuporoso amaze gushinga ubuporoso hahise hatangira noneho procedure yo kugenda havuka amadini atandukanye bamwe bakaza bati turi mu isabato abandi bakaza bati twe turi mu mubatizo w'amazi menshi kuko kiliziya yabatizaga ku gahanga abandi bakaza bati twebwe twemera ko umuntu ashaka kuzura umwuka wera niyo yabasutse menshi niyo yabadefirije niyo yabaritukuje niyo yaba gutyo ngutyo donc bakagenda buri wese afata akantu kamwe k'inyigisho akagashingiraho abandi bati turi mu izina rya Yehova gutyo gutyo mubyo nibyo byo ntago ngenda mbisubiramo byose ariko ndagira ngo nkwereke ngo abo ngabo bose ayo madini atandukanye uyafashe ukayongeraho idini rya Isilamu sibyo idini rya Isilamu bihita bihinduka ibintu bihita bimera nk'aho abantu byanze bikunze bagomba gutandukana bakurikije imyizerere muri uko gutandukana bakurikije imyizerere rero hazamo aba bantu bitwa aba badive imara je wongana nawe n'umugorozi
sindamusobanuza neza aho abagorozi batandukaniye n'abadive cyangwa se niba abagorozi aribo badive niba aribo bakusi n'ibindi nk'ibyo reka mbe ndetse kubyinjiramo kuko nshobora kubyinjiramo nkagira abantu nkomeretsa kandi atari cyo mbangamije ntabwo ari cyo mbangamije reka mvuge gusa abadive muri rusange abadive muri rusange iyo barimo kwigisha wumva bafite ibintu nka bibiri nahita mvuga by'inkingi kimwe cyo ni iryo sabato nyine bavuga ko abatayizihiza bo batazagera mu ijuru n'abazaba barakiranutse bazayisibirira mu kirere icyo ni kimwe ariko bakajya ku kindi kintu kijyanye n'ubukeba ubukeba bumeze gute rero nibo bantu banyigishije yuko buriya abayisilamu ari abadive nibo banyigishije ko abayisilamu buriya ngo ari donc bakorera satani kubera ko ari abana bakomoka ku muja Hagari utari umugore w'isezerano wa Abrahamu umve ubwo tayari muzi neza cyangwa se benshi muzi amahari y'abakeba ukuntu aba ameze donc uraje ufashe abanyafurika bakabaye bagira ibyo bahuriraho nk'abanyafurika ngo se reka tuvuge n'abandi ariko buriya uzanibaza impamvu ibi bintu by'amadini bikara cyane iyo bigeze muri Afurika kandi ahandi ugasanga ntabwo bijya bibashyamiranya umaze kumvisha abayisilamu ko ari ikibazo donc nugera mu bihugu by'abarabu uzasanga idini rihari ni iry'abayisilamu nta bindi niba wumva udashobora gusengera muri isilamu afazari uragumira aho ngaho ariko ibyo kuvuga ngo urajya kuzana ubukristu utangire kwirirwa gucira abantu imanza utangire aka ngaka impamvu ngakunda ni uko mu by'ukuri iyo hano habayeho iriya liberalisme yo kuvuga ngo buri muntu ashobora kwemera uko ashaka ngo buri muntu ngo ashobora kuza akirirwa agafata bibiliya akajya ahantu muri gare abandi barimo barakora hari abo njya mbona akaza mu isoko akabuza abantu gukora ngo mugiye kurimbuka ngo amaraso menshi ngo agiye kumeneka mbese ukumva nta kindi kintu afite mu kanwa usibye guhahamura abari baje kwicururiza intoryi ibyo ngibyo hari ibihugu utabikoramo nawe bariya barakubwira bati bariya rero kwako abadive barakubwira bati abayisilamu kubera ko bavuka kuri Hagari ni abana b'umuja n'ibiki ukumva harimo no gukomeretsa ukumva harimo n'imvugo navuga zipfobya rero navuga ngo iyo bamenyereye donc akangaka nkavuze kubera iki bamenyereye cyangwa se mu murongo bigishijwe mu murongo wo gusenya abandi donc uraza uhita ureba kuri katolike uhita ureba ishusho ya Bikira Mariya bafite hariya uhita ureba Yezu bafite hariya uhita ureba iyo minsi mikuru mihimbano bagiye bafata bakuye mu madini feri ya mbere ubanza uhere kuri icyo kintu no kwerekana ko papa ari inyamaswa yakomerekejwe uruguma rwica no kugaragaza maraya ukomeye ufite igikombe mu ntoki ngo cyuzuyemo ibizira byose wasinze amaraso y'abera n'ibindi hanyuma nugera muri izi nutangira kumva mugwiza avuga uhita utangira kubishakira inyito biriya bintu mugwiza avuga ntabwo bikwiye kuko araza akemera ko abakatolike bashobora kuvamo abana b'imana kandi twe twarabaciriyeho iteka araza akavuga yuko mu bayisilamu nabo ashobora kuvamo abana b'imana kandi twarabaciriyeho iteka araza donc ibintu tuvuga twebwe muri niba navuga gute ubundi twebwe si idini komutere ahubwo ni imyizerere yitwa panafurikanizime guharanira ko afurika yakwibohora kuri ibyo ngibyo byose ariko buriya panafurikanizime nayo irimo ibindi bintu byinshi izamo ibyo ngibyo nyine bakubwira ngo humanisme ni ubuntu ninde utifuza ubuntu kuri iyi si ya rurema humanisme ni ubuntu hanyuma hakazamo icyo cyo kumva ko tugomba gutorera imyizerere y'abandi kuko mu by'ukuri tudakwiriye kuyipfa
ntago nkwire guhagarara ngo numve ko ubwo navukiye mu gace kemerwa mu Kristo abayisilamu babonye ishyano. No, ntabwo ariko bimeze. Hari wenda umuntu ushaka kuvuga ati iyo ngiyo se ntabwo ari syncretisme. Sinzi ukundi kuntu bayita ngo niba ari synchronisme na syncretisme, ibintu nk'ibyo ngibyo. Donc ibintu bituma mu myizerere yawe uhuza abayahudi, ababudiste, abahindu, abayisilamu n'abo bakristu bose ukabashyira hamwe ukabereka ikibahuza. Mu kubereka ikibahuza, nta kindi ni Imana imwe yabaremye, sibyo se? Ni Imana imwe yabaremye ku bijyanye n'umubiri. Uraje umbwira uti ni Imana imwe yabaremye, ariko nubwo bwose Imana imwe yabaremye bo baritatanyije bakoresheje imigirire yabo. Yego, nibyo niko bimeze, ariko ibyo nibyo Yesu yatubujije byo guca imanza. Yaravuze ati ntimugaca imanza. Ucira mugenzi wawe urubanza kubera iki ko mufite so muzahagarara imbere mwese akaba ari uzabacira urubanza? Kuki ucira mugenzi wawe urubanza? Ahabwa ati ntimugaca imanza kuko imanza muca nizo muzacirwa. Humanisme rero na theocentrisme, umuvandimwe amaze kubimbwira byabaye ngombwa ko mfata umwanya nshaka nyine ubusobanuro bw'ibi bintu. Ni mouvement littéraire et artistique. Yavukiye ngo mu Butaliyani, jewe birantangaza kubera ko ujya kureba ikintu ugahita usanga kuri Google kirahari. Mwakagombye kuba muta aho kugira ngo uze kumbaza ngo hari nk'abaza kumbaza ngo none se ngo iyo saha iri mu gahanga ngo ubwo uzajya urebaho gute? Agingi arisa hariho icyo bita ank the symbol of life. Mfite umwanya ugoye wo kuzafata umwanya kuzabona umwanya wo kubibategurira rero nkabibasobanurira, nabyo bizamfata igihe. Bon, ariko ngiye kubishyiramo imbaraga rwose, Mana Nyagasani. Kandi guhora mbabwira ngo ngiye kubishyiramo imbaraga narangiza nkigira mu zindi. Mu Kinyarwanda nyine baravuga ngo umwe arya bihora. Syncretisme cyangwa se humanisme, reka nze ndebe nari nabishatse bambe, hari ibyo nashatse. Bakubwira ko ngo byavutse muri ngo byavukiye humanisme était mouvement philosophique intellectuel et culturel qui débute au 14e siècle en Italie, notamment dans les villes du centre et du nord de la péninsule, et se diffuse dans le reste de l'Europe entre le 15e et le 16e siècle. Cela signifiait un changement radical par rapport à la pensée médiévale qui prélevait en Europe et était l'une des causes de l'émergence de l'âge moderne. Ok. Hano harazamo niyo new age cyangwa se l'âge moderne. Abantu ubundi bakwiriye kubanaho gute? Turahita tugenda tujye mu gihe ano madini yashingwaga, kandi Yesu we tubyibuke neza akiri hano ku isi nta dini yabagamo. Habagaho nyine abayahudi bari baramaze kugenda bashyira igikuta gikomeye cyane hagati yabo n'andi mahanga, bumvikanisha ko bari hejuru y'abandi bose. Ko andi moko yose azabonera umugisha mu bwoko bwabo, kandi koko azabonera umugisha muri Kristo. Donc ibyo kuvuga ko azabonera umugisha muri Kristo buriya biza bisa nk'ibikopiya ibyari bisanzwe mu isezerano rya kera, aho uwitwa Abrahamu ngo yabwiwe ko urubyaro rwe ari ruzahabwa umugisha, rugahabwa isi yose igahabwa umugisha binyuze mu rubyaro rwe. Donc ni ikintu cy'igishene gikomeza. Ahangaha twafata umwanya tuzafata umwanya tunabereka ukuntu mu by'ukuri umuntu ugukura ku basokuru bawe n'imizi yawe n'abakurambere bawe abakuranduye
ariko hari ababyishimira hari ababyuba bumva ari byiza kubera ko bavuga bati twebwe kurandurwa iwacu nibyo byiza hanyuma tukajya kubingurukizi ngurukizi ngo na mashami y'ibiti bakura kubindi bakajya kuyatera kubindi biti noneho akamera agatangira no kwera imbuto zaho ngaho urumva ko nukwera imbuto zigirira umumaro abaho ngaho bateweho ntabwo zigirira umumaro kuri gakondo yabo cyangwa se ku giti bavukaho humanisme rero navuga ngo muri make biriya navugaga mu gifaransa baravuga ngo habayeho guhuza abanditsi n'abanyabugeni hanyuma abantu ngo bagombaga kwigishwa bagahabwa ubwenge bwose bushoboka no kugira esprit critique nyine ukomeje ugasoma hariya bavandi mwega mbambwira ntago muri injije mwuzi ubwenge muranabundusha abenshi muri mwebwe mufata umwanya mugende mujye kuri Google mushake icyitwa humanisme icyo bisobanura sibyo aha abantu ngo bakaba instruit bakaba cultivé bakagira n'icyo bita esprit critique cyangwa ibyo rero idini ntabwo ryabishaka idini nta nubwo ribishaka ntabwo rishaka ngo wibaze ko unzaniye kino kintu nk'idini ese kucyari cyunzaniye yes kuko hano muri iyo ngarutse muri panafricanisme duhita twibaza impamvu badutsindagira cyane Yesu na Yezu na Bikira Maria na Muhamadi na niyo buddhisme nayo nshatse nayishyiramo kuko buriya nayo iramutse ibonye uburyo bwo gukoroniza bushyashya yabikora pourquoi pas jyewe aho ngaho niho mita mbera ikitaminsi ntabwo nafata ibintu mpaye ngo mbimire bungura imbigotomere gusa niyo mpamvu bagufatirana utari wagira imyaka utari wamenya no kureba bakabara kubatije watangira guhumukamo gake ugize imyaka 8 bakaba guhaye ukaristiya ya mbere watera kabiri bakaba baragukomeje hasigaye ugakurira muri icyo kintu ngo n'abayisilamu nabo bafite procedure zabo wenda nge ntazi murabizi abana mujya mwumva bavuga korowani akaborokora korowani akavuga korowani kurusha n'umwana wavukiye muri Arabia Saudite hanyuma ariko wakwitegereza neza mu buryo buri massif mu buryo bw'abantu benshi cyangwa se mu buryo nkomatanya ugahita usanga abanyafurika bafite ibyo barerwa bagomba kuzaba byo abanyaburayi bafite ibyo barerwa bagomba kuzaba byo aba muri Aziya bafite ibyo barerwa bagomba kuzaba byo aba muri Amerika bafite ibyo barerwa bagomba kuzaba byo twebwe nyine ubwo turaho ngaho nyine turaho ngaho mu kuvuga ubutumwa nyine nta kindi hano rero iyo umuntu afashe iki kintu bita interfaith dialogue navuga ko gishaka gukora ibijya gusa n'ibyo Martin Luther yakoze mu cya 1500 ingahe muri 1500 combien ntabwo ndibwibuke neza imyaka nababwiye ko nahita mbyibuka byose kuko ntabwo tuba twaracyarijwe kuzasenya amadini niho dutandukaniye n'abandi bantu ashobora kuza kumva ibintu byose yarabiborotse mu mutwe afite uburyo yabiyunguruye afite uburyo yabifashe ariko wakomeza kumukurikira neza ukumva biti ikomeye afite niyo kutazigera na rimwe yemera ko habaho uko kwihuza kw'amadini nyamara ariko igitangaje uzajya kureba usange Musenyeri wa Canterbury nuwo mu Bwongereza uyoboye abangirikani na papa w'i Roma na n'uwitwa Dalai Lama nawe ubwo ni mu chef spirituel w'abahindu n'ababuddhiste n'abaki uwo ngo wa muri Aziya nyine n'umuyobozi w'abadive ku isi hose ntabwo nzi neza niba abahamya b'abajyayo bari kumwe n'uriya ushinzwe idini ya Islam ku isi hose
umwami cyangwa se umu babita ngo iki babita ngo iki babita sinibuka neza ukuntu babita ntabwo ari imam hano ubwo ari shehe hano ubwo ari mufti ari ikindi gititire kiraho ngaho nyine murambabarira hari indi titre kandi ikindi gititire abayisilamu mujye mubagendera gake uriya abo mu rwanda mubabona kuri abo mu rwanda ariko abahandi ntabwo ari kuri aba bemeze ni no gushimira imana kuko buriya u rwanda nababwiye ko u rwanda ubwarwo narwo ni idini u rwanda n'indi myizerere buriya hari igihe tuzagera ku cyo bita nitugera ku cya panafurikanizime na n'iyo rwandayizime n'iyo teosantirizime n'ibiki tuzagenda tureba uburyo abantu cyane cyane abanyafurika buriya ni abantu muri bo mbere y'umwaduko w'abazungu mbere y'umwaduko w'amadini bari abantu babana n'imana hafi imana ibamo hagati yabo bazi ko imana iri kumwe nabo amasaha yose noneho mu rwanda bakanavuga ngo yirirwa ahandi igataha i rwanda ntabwo ari uko baba bagashaka kuvuga ko ku manywa ibihari n'ijoro ntibihari ahubwo ni uko mu bihe bibi nibwo imana ibana n'abanyarwanda sinzi impamvu abantu bafata ibintu bagafata ikintu muri sense literaire bagahita bavuga bati buriya nyine imana iza ku manywa n'ijoro ku manywa iba yiyatembere yatabanyitse ubundi ikagaruka n'ijoro no n'ijoro nibwo ibintu biba bije n'ijoro nibwo wowe ubwawe nk'umubiri wawe uba usinziriye noneho ugasigara ukeneye kureberwa n'iyo mana kwirirwa ahandi igataha i rwanda rero ni ukubera ko muri cya gihe abantu baba bari ku manywa imana ntabwo ari bwo itaha mu rwanda cyane ahubwo ihataha cyane iyo ibintu byakomeye ibana n'abanyarwanda nicyo bishatse kuvuga yirirwa ahandi igataha i rwanda bisobanuye ko iyo byakomeye ibana n'abanyarwanda mujye mubyumva gutyo ahangaha rero uwitwa Dante Alighieri wo mu gihumbi magana mirongo itandatu na gatanu wabayeho mu gihumbi magana mirongo itandatu na gatanu agapfa mu cya magana atatu na makumyabiri na rimwe n'uwitwa Poète Florentin abangaba nibo bakoze umwe niwe washinze icyo kintu kijyanye na humanisme ko abantu bakwiriye kubana ubuntu hanyuma Poète Florentin aracyandika cyangwa se aracyamplifiya mu byo yise la divine comédie muri la divine comédie rero niho nukomeza gushakashaka cyane niho uzabonera ibintu bijyanye n'ibintu byose tubeshywa ibintu byose tubeshywa mu bijyanye n'iyobokamana akakubwira la divine comédie nawe byumve ni nk'uko wafata komedi imwe izwi cyane muri zino komedi zinanganiye murabizi neza komedi ntabwo ari ibintu biba byarabayeho komedi ni ibintu umuntu yandika ariko nyine biri aho ngaho bishekeje biryoshye biryoheye amatwi sometimes bikaba binigisha komedi educatif nazo zibaho noneho iyo bakubwiye ngo la divine comédie ni ukuvuga ngo ni divine ubundi bivuga ikintu kiva mu ijuru cyo mu ijuru kikiri mu ijuru nyine la divine comédie rero ushobora no kuvuga uti histoire iyi ni yabayeho yabaye muri mu ijuru ni divine comédie cyangwa se ni ikintu cyanditswe kijyanye no gushaka gusetsa abantu ugamije kugira ibyo ubigisha ariko unabishingiye ngo kubibera mu ijuru pasike mu by'ukuri iyo bakubwira ngo imana na satani bararwanye ngo nuko satani aratsindwa ajugunywa ku isi kiyetera ntabwo ari uko nzanye ubuhakanyi ahubwo ni ukugira ngo tujye tugira icyo bita esprit critique ni nacyo nyine humanisme imaze iyi rero humanisme umuntu wese uvuga ubutumwa ukumva arayibasiye ujye umenya icyo agamije aba agamije mu myigishirizwe yigishijwe gusenya ikintu cyose cyatuma abantu bishyira hamwe kandi abantu bakeneye kwishyira hamwe bakarenga imbibi z'amadini
dans le but. Dans quel but et comment? Dans le but de s'unir et de construire la paix durable. Sibyo. Mu rwego rwo kwiyungikanya cyangwa se mu rwego rwo kwihuza kugira ngo abantu bubake amahoro arambye. Ibyo tuzabishobozwa nuko ntazajya nkureba ngo nkubone mu Muislamu. Mbere na mbere ngomba kukubonamo umuntu ufite uhumeka kandi ukeneye guhumeka umwuka. Hano rero haraza ikintu kijyanye na mu gice gikurikiraho tuzabasobanurira icyitwa ank. Iyi ngiyi nyine mfite hano ariyo yiyi noneho ntabwo nayishyize ku kuboko ank. Hanyuma tusobanure n'ibi by'ijisho. Ijisho iringiri ibi bisobanuye iki? Twinjire no kuri panafricanisme, tuze kuri kemetisme. Ubwo ni amagambo ndimo kugwa kugira ngo ubushakisha nawe, sibyo? Kugira ngo ubushakisha. Hanyuma byinshi rero kuri iyi humanisme na théocentrisme. Théocentrisme ni ukuvuga ngo kuyoborwa n'Imana bya nyabyo, wabisanga n'ubundi kuri ku rubuga rwitwa histoire.ar/fr. Birahagije ibi ngibi, ndumva navuga ko twarekera aha. Hanyuma ikintu cya mbere ubundi tugomba kwibaza, twavuga ngo ninde uzafasha isi kuva mu mwijima. Mu by'ukuri rero umuntu uzafasha isi kuva mu mwijima ntabwo ari umuntu ugihambiriye ku myizerere runaka agamije gusenya indi myizerere, ahubwo ni umuntu wese witeguye gufasha abantu atarebye imyemerere bafite ngo atangire kubacira imanza. Abantu rero bamenye ko imbaraga z'umwijima zitinya ko abantu bakwihuza bakumvikana. Turabashimiye cyane mwese mwakurikiye kino kiganiro. Niba twatangiranye tukaba tukiri kumwe, ndagushimiye by'umwihariko, ndagushimiye byihariye. Dukomeze tubane kuri runo rubuga, nituguha n'ama audio nayo uzayakire. Hanyuma reka tuzongere mu by'ukuri, kuko ahangaha dufite byinshi byo kwiga. Gutegereza ko tubona kamera ni ikibazo. Reka tuzakomeze mu ma audio noneho. Murakoze cyane. Baragaruka bya bindi bya kavuna, ntiwabonye ukuntu babirebye.